Wari umaze iminsi utazi n'aho gukoresha imisatsi. Agafaranga kaba karabuze mwana. Kuri umukiriya mwiza se wajya uza tukanagukupa? Deni n'ejo sha, deni n'ejo utazatuma. Ngaho ugira gutya. Mbonyuze neza. Si ubizi Kugira ngo ko si ubizi nzamare ko ari nk'amezi ibintu 3 byanjye. ntaragaruka. Si ubizi ko ari ibintu byanjye? Ndakwizera ntujya unsondeka. Ahubwo ko utajya unzanira abandi bakiriya. Ibaze n'amatipu yose mpora nguhugura byibagiwe mwana. Oya, wenda gushimira kubera amatipu umpa, kujya umpa n'abandi bakiriya rwose. Rega ntugura. Eh? Ntugura n'icyo uzira. Uyu munsi numpereza agatipu kugira ngo sinda kuguriramo na fanta. Nawe arabanza ugure ideni n'ejo mwana. Hmm? Arabanza ugure. Aya humura. Koko gusa abakiriya ahubwo ngo hano ababara we. Hmm? Abakiriya ngo hano ababara. Kuki batambwira ko ari wowe ubohereje kugira ngo njye menya n'ukuntu tubibara? Mba noneho ngiye kujya mbakohereza ngo uhamagare. Hmm? Ngiye kujya mbanza ngo uhamagare mbahuze. Iyo byaba sawa se Kugira ngo cyane. utazongera kundira mu mibare. Yesu, noneho baranyica. Bamubwire. Baranyica noneho. Ntukajye umufuru utamukoraho, urumva? Eh? Umufuru utamukoraho. None se Ubu ndumva atangiye kwiswaswa. Aramfura atangwa n'abose ubwo gute bikunda. Ndakubwiye ngo umufurire utamukoraho umugore wawe. Nyamuna agira neza batanyica uyu munsi. Kwanza kanze n'intembe nica hano muri ibyo muri. None se bose, ese uriya mu bosi wawe Nuko ntabizi ko mutunze. bitemewe kuzamo? Nuko mutunze Mama nimba ari undi yaranshatse mukino. atanyizera. Oya, nagufuriremo neza kandi ntagukoreho. Uraho ukabyara. Kuri ntukore mu matwi, kuri gukora mu matwi. Nakosubwo byanga mfura ati wakihanganye. Nakubwiye ngo umufure utagira ute utamukoraho. Bose rero muri aka kazi iyo ushatse kubyivanga muraza ukakamukorera. Ndabazi shana wo muhera gutwara abagore b'abana. Ese koza umugore mu mutwe no kumutwara bihurira he bose? Wowe nakubwiye umugore n'uwanjye n'amafaranga nijye uyakwishyura. Si inkuru ndi uri kunsakuriza gutyo. Nakoze ubwo murapfa iki? Ntabwo Ko mpari. uzagiye simbikunda rwose. Sheri wagiye Niba wihana ndi akabanga. kugukorera Naho ibintu abantu nsanzwe bareba nkora, koko. ntabwo ari ngombwa ngo umugabo wawe aza asakuza hano, nta nubwo kwinjiramo hano biba byemewe. Ese ubu niyo Basi saro- waduhaye niyo saro umunota wabonye umwe yonyine. wonyine. Ngaho nagufuriremo basi. Furira nyabuna Ntabwo bigenda ndi gutya. bugufurire ari Umunsi kunsakuriza atangaza gutya. nyuma y'urugo. Sinongere kubibona. Siko iba ari ukwica akazi. Basi none se ubu Aho ngiye kandi nkora impamvu iki? ariko sinongere Ihangane basi ntabwo atinda. Ntabwo ariko ibi bintu si byo rwose. None se ko nawe umuzi. Ese ubu ugiye kujya uza hano uzanye n'umugabo wawe? Si ubonye nizanye ahubwo aba yangizeho ingenzi abura sinzi aba bamuhaye amakuru. Ko nta Kandi bibi uri ndenganya. bukore hano nko kukoza ntacyo biba bigutwaye, kubera icyaza umuntu nk'uriya w'umugabo wasakuza hano? Ubwo ni karemye nyine nanjye gukorera amatungo. Wajya uzambwire Ntabwo ntazongere. murozi iki, ntabwo muragera, ntabwo murasoza. Nta rero. Oya, oya, Njye ntabwo ubyikorera mugihe. Kuko ibyikoreye none ubyikoreye. Haguruka tugende.